ya quiet man wa hajes karibu cyane no mhunku mu bipirats na you with pick up piro p ubuzima bwari bwiza abana dusa neza ibyabaye iwacu urabizi ntabwo bisa neza ubuzima n'impanguhe nge nawe turerekeza he ndakana gato kandi ntabwo ngenda muri filime abapire twunze ubumwe ndafata hayi nawe ufata izindi wabaza Yazid siyaje n'uwo mwanda mbivugira mu Rwanda simbabwire ibya covid kuko pinza ndi OG muradutesha umutwe abapire bo kwa mutwe ndabize byanyu namuwe nimba ntuzarire zariya zambyarire ngafate nkwibagirwe byose n'uwo munsi umwe gusa kata ntabwo ari kimwe sinzagukumbura nubwo wakwivumbura nego ntituzagukumbura uyumunsi cyangwa ejo uyumunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyanibyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujye imvura ntituzagukumbura uyumunsi cyangwa ejo uyumunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyanibyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujye imvura gutwika bikomeje bifurayi nungira urutoki padimini umukino w'ijoro nanjye ndapofoka w'igiti cyomanzi aho njye impamvu niga yari ayizi byaramabura kindi konti ibiniha nari kuba agahenge mu ijoro ry'umwijima pi n'urushishi ndayoka pipu kigundira iby'isi urabeho nyibyibuka nta kiminsi itakwereka wapetewe shishoza reka gushamaduka jya bene adamu uzi neza ko inkota izakwica idasiba ityazo rwa rupfu rw'imbwa rubanza kwiziba amazuru irari ry'ubupfakazi riturumbura kamere y'umwadoresa warose nabi natongo ntiyagotwa ntituzagukumbura uyumunsi cyangwa ejo uyumunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyanibyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujye imvura ntituzagukumbura uyumunsi cyangwa ejo uyumunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyanibyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujye imvura buraje niga gemu ayihabwe na shugama murwaye ntiyatinzamo kumwicagira bwangu kakabayishwende katiko zirizi pampa ijo inise pozi serivisi ikenera ku muboyi kontaminasiyo iri rapide icyenda yashize ikinyendaro cyohezwa kwa nyirakuru udafite uko ayimenya beta sangira umwuka na mukecuru gupoleza rija ngo uwashishoje nafira aratakina niga nawe aturumbutse nta n'impamvu atakema quiet money pirato ntituzagukumbura uyumunsi cyangwa ejo uyumunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyanibyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujye imvura ntituzagukumbura uyumunsi cyangwa ejo uyumunsi cyangwa ejo ntituzagukumbura jyanibyawurekizo ntituzagukumbura nubwo wakwivumbura ntuzapfumana ujye imvura warakubwiye ngo vuga make usige na yejo uretse ukayisubiramo ipapi yacu ni nka horo muvi kandi nta hapi endi ibamo siko kirisha imyanya uramenye utazatugwa cyane yacyo true story QQQM bikorewe Kigali mu Rwanda n'umuhungu wanyu mubi cyane Pirato na Capital PUP ABC Admin Pro.